ukundi cyafata bigomba guhinduka. uyu munsi niba wabyutse ugasohoka aho waraye, byanze bikunze wahuye n'umuntu cyangwa se abantu bose mwahuye ni abantu beza kuri bamwe bakaba babi ku bandi. buri wese afite abo yagiriye neza n'abo yahemukiye. wabonye uburyo abantu bose bavuga ko mbere aribwo byari byiza, ibintu byose ngo kera nibwo byari byiza. ubu tuvugana hari umuntu bamaze kwiba amafaranga atagira ingano, hari umuntu bishe, hari umuntu basuzuguye, hari umuntu bahemukiye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. uratekereza ko bishobora guhinduka? akunje we mwicyuza cy'ibihembo we. ubundi umwana wese ugiye mu ishuri byanga bakunda abafite indoto, ati mu buzima bwanjye abafite inzozi. iki niki nicyo kibazo kitugora mu ishuri cyane. guhera muri primaire uvuga ngo nzabakaranga nzabantu, segonderi bakoze ati ubundi ko wiga urashaka kuzaba iki? Njyewe ubundi nzaba president. ugasaba umwana bafite ikintu agomba kuba, ariko by'umwihariko umubyeyi n'uhuru bimubaza, bimubaza wanjye ako akaguhamagara ati yego wumva ushaka kuzaba iki mu buzima bwawe? njyewe nzaba president. nutaba perezida ni nawe president. genza tambo umumotari nguri kimoto nononge ngitwara ngifatana amaferi vum tende kure. ariko mana urishuka wa mwana, ibyo ni iby'ubwana. wowe uhitamo ikintu kimwe, urumva mwana, ikintu kimwe ni iki muri ibyo byose ushaka? yewe nono nahitamba president. urabona ko umwana abaza mu by'ukuri ngo kuba perezida akijijinganya. ariko ikintu cya mbere ababyeyi twese batubwira bati ikintu ugomba gukora kugira ngo uzagere ku kintu ushaka kuba cyo ni ukugira ngo ube wiga neza, ubu wa mbere mu ishuri kabisa. ugomba kuba uwa mbere. umwana akabishyira mu mutwe akavuga ati kugira ngo nzabe perezida ni uko ngomba kwiga nkaba uwa mbere mu ishuri, nta amasomo yose nta nubwo baze ngo hazabaho amatora. ibyo ntabwo ababizi. naba uwa mbere mu ishuri tayari azaba yabaye perezida, kandi n'imitekerereze myiza pe bituma akora afite intego agatsinda, akagira ngo azabe wa mu perezida. ariko yagiye umubyeyi nawe mukoshona none akamutenguha, ugasaba umwana afite ati nyenzibera perezida. umwana akajyana mu ishuri akiga akora uko ashoboye, akarara amajoro agatsinda ibya leta. ariko umwana yaba uwa mbere mu ishuri yagera mu rugo akakwereka birete, imana wayo wa mbere nawe umubyeyi ugasembukira hariya kuri nuza ukabuta ikaze muhembe, ukagera gutyo ukaba umuguriye akagare, ukabwira umwana ko azaba perezida. none wiyumvishijemo noneho ko agiye kumuhindura umunyonzi. umwana akubwira ati ngenzibera umucuruzi, umunyabizinesi rwose niwe nzaba, agakora uko ashoboye akagenda akaba uwa mbere. nabaye uwa mbere nageze mu rugo ukaza ukamujyana ngo muri face painting akumusigisha amarangi. niko wa mubyeyi we iyo yavuze ko umunyabizinesi mani bavuze ngo noneho ngo azasimbura Rwarutabura. wende ukwemba umwana ibintu bijyanye n'ibintu ashaka kuzabaho. ugasaba umwana ngo yabaye uwa mbere ngo muri promosiyo ye umujyanye gukina ikigabarezi, kubera umwana ko yatakubugira ushaka kumugira ukina umuzungu uzajya no ni ikibazo gikomeye cyane. niba umwana avuga ati njyewe nzaba umucuruzi, shaka ikintu umuhemba gituma atekereza nushaka umushingira ka business gatoya. nushaka imeza perezida kaza yabaye uwa mbere umubwira ati dore urugo mwana kiriya cyuma ndakiguhaye, iki ngiki iriya ni biro yawe uzajya ugikoresha ugiye amasuku, niho uzagikorera leadership, niho uzagikorera homework kandi ubaze n'umukozi nimba ibintu byagenze neza ubyimenyereze cyane. kuko bitari byangi byose umwana amara kugera hejuru, noneho akareba akavuga bya bindi yaharaniraga, havuga ati shabira ibintu byari kubeshya. no ni ibya cyana kabisa, ni ibya cyana pe. kandi birashoboka ko wavukana inzozi ukazarinda uzigeraho, ukabiharanira ukabigeraho. kuko ni umuntu aguhembye igare ushaka kuzaba umunyonzi, icyo gihe urarimenya ukagenda uri ukazaba we cyane. ariko kijyanye n'ikintu uzabona none n'ikindi nacyo ushobora kukimenyera gake nawe ugasanga ugize gute ubaye cyo. ni ibintu byiza cyane rero byabahereza abana ibintu bitajyanye n'ibyo bashaka kuzaba mu buzima bwabo bwa buri munsi. ibyo ngibyo nabyo mubyitondere rwose, ibintu bigomba guhinduka rwose. bigomba guhinduka.